abantu bayibeza ngo kubera bunini bakagira ngo hari wenda nyine ngo ntacyo nshoboye umva birebabaje basoza se ngushimira ko maranye umugabanya amasanga na gutya ushinguka uretse nze mpamagariza za ariko umva nkwiyame muko uri kumva ndakwiyame urebye arabikora ariko nyine ni nkoko mbese inkoko yo yampereza ataraza gukora mutsaje nta nurukoma mbiba naba nkibone kibazo makota mubonye nari mukeneye ubwo sumeze ute meze neza none se kuki utampamagaye nta nimero yanjye ugira ariko nayo no kuguhamagara nyine nuko nubundi bitambuza kubwira icyo namushakiraga vaye utihuta njyewe naba nihutishwa n'iki niba byunguka nta kibazo rwose mbwira ngende tayari kukumva buriya rero nuko nawe kubwira ukagira ngo nahe inzoga ariko nge buriya ibintu nakubwiraga nari nkomeje none uragira ngo mbigenze umva rero nkubwire njyewe umwanzuro nafatiye biriya bintu ugomba kujya umpa amafaranga 300,000 buri kwezi yo guhahisha no kwiyitaho sibyo kandi warangiza ukajya uza ukarara kabiri mu kwezi nyamuneka tukabikora mu ibanga ryarindi rikomeye kurenza andi mabanga yose uzamba barira ntihazagira umuntu n'umwe ubimenya sibyo simbika none se kandi ko nari nakubwiye ko nshaka kugira umugore wanjye wa kabiri ibyo byo kukwishyura buri kwezi ibyo bijemo gute ariko simbika ariko uzi ko nta n'isoni ugira ubu urareba ukabona njyewe nzajya mbereye no kuba umugore wa kabiri kubera si icyo utangira uwa mbere irukana nzere we numara kwirukana nzere uhita ufata ibintu byawe byose uhite wiyizira iwanjye urumva kandi itariki uzahagerera uzahita ureba ahantu yandika ku buryo uzamara amezi 5 iwanjye bamaze kungurira inzu muri Kigali turumvikana utibwira ko njyewe no mu nkengero buriya wayigurayo nka yeme wapi ariko mana yanjye noneho ngo kwirukana nzere yewe ibyo kumwirukana byo wumve ngo ni intambara ya kane y'isi yose twaba dutangiye hagati yanjye nawe kandi noneho ubwe yaranyibwira ati aho kugira ngo naho kanemve muri uru rugo waruvamo ari wowe ahubwo wambwira ubundi buryo twabigenza kandi mbwiriwe maku muraho neza muraho simbika nawe rwose ntabwo nari nguherutse nguheruka kera rwose anyo nzagiwe aho na wari ugiye ariko n'ubundi ubu nari nciyeho njye rero urabizi ko ibyanjye ari ukwihuta katuvuga n'ibyo nagushakira nta kibazo mbwira sawa rero ubwo turi kumwe ubwo tuzasubira nyine nawe urabyumva simbika bye ibiye byiza urabizi ko nge najya ninda mu mayira ntakunda ibyo gutinda mu mayira uretse nze mpamagariza za ariko imbwa gusa Alo zaza mukundwa. Alo? Aho guhopa gw'ibyo bigambo byose uze rundo kwitabye. Kuki kunaguha? Ha? Cyane cyane makuta bwa kwambarana. Reka mbanagiye kuvuga ibyo nshatse rega namenye igobe yatebereyemo. Cyane cyane kari bubo yoboye iryo gobe. Igobe se kandi ibyo ni ibiki nk'uka byara. Tanje bya Abanyarwanda byawe. Rega mbangira ngo tuniganirire. Umeze utetse? Sawa nta kibazo uri hehe se cyambwira aho umusinze mbarebe turi kuri wa muhanda wo kwa Gakwisi wahadusanga mba kandi uri kuvuga ibyo bintu byose muri kumwe cyangwa ashaka kunsenyera simbi we ewe bagiye kare ubu bamaze gukora nk'amaturo 5 ngo amaki nandi na yandi ayifite akabari hafi yo ku isoko
Iyo ndaya se. Nese ku isoko ari utubari twinshi ubushatsi kumbwe cyangwa ni kwanzaje handi mu yose kumusigana n'umugore wawe mukamusigana facture. Hanyuze bakamukoropesha. Cyangwa usko nta bimenye kandi menye ko byambabaje. Cha oya ntabwo ariwe. Undi ni umukobwa gutyo uteye neza w'imibiri yombi. Kandi ukuntu nanamubonye ashobora kuba yabasha gufata umugabo neza. Ukinya gufatwa yibasafasha umugabo neza utari akakanya gute. Umva ngindangira ahantu bari kugashyira nze nkereke ko ngiye ku mugabo wanjye umva uriya mugabo namushatse namwisemo ndakina ndangira aho bari bashobora kuba berekeje kuri hoteli y'inyenyeri eshanu bagiye kwimeresha neza ahubwo se uri hehe nyine ngo nze nanjye tube twimeresha neza ndi mu rugo ariko nyine nawe nizere ko ufite ukomeza urabizi nyankora n'abagabo botse inzuzi cyangwa bazapfundikanye ejo hatazajya nuncishamo ijisho wanteje n'imyangaro ariko seza za ntunzi se reka genda shoboye mba nishoboye kuri byose ahubwo reka nze natwe turebe ukuntu twaba twimeresha neza sano no karibu ngo notebuka abagabo we Nubundi buri azaza asanzwe dukeka asanzwe dukeka kandi nyine ni kwa kunda abagore babakeka abantu kandi nta adukekera n'ubusa urumva nugerayo rero ibana imbere na mbere bya mbere biba ari amafaranga umere nk'umugore w'umucuruzi nyine ushaka amafaranga uvuge ugusha ku ntego urumva nta miyaga na gakeya ubiciro bizari bya bindi n'iki n'iki sibyo kuko hari igihe batangira kuvuga ngo ndanabagabanyiriza ngo ndagira gute yego ntikaburamo ariko ukagira uburyo ubivugamo nk'umucuruzi nyine ntako sinkwigisha rwose ariko mpaka ubu iyo ndebye ubona ndi umwana ubu ku maso yanjye hari amashere kukibonaho njyewe nabonye izuba hakiri kare uranyumva neza nzi icyo nshaka nzi uburyo ngomba guhigamo amafaranga bwose njyewe ntabwo ndi nk'uriya mugore wawe utita ku kazi n'uburyo yabonamo amafaranga ahubwo akirirwa inyuma y'umugabo nk'aho yabasha no kumuzirika byibuze njyewe ntabwo ibyo bindeba wangu ndese nzajya rwose ko nkubwiye ibintu ukaba bihindura intambara ahubwo nturi bugere wagerayo ugasanga aho kugira ngo muvuge iby'ubucuruzi uvuge neza nk'umuntu ushaka amafaranga koko ukajya muri bya bindi ukabona muzanye mu cy'amatiku y'abagore koko bakoreka nkubwire humura pe humura rwose njyewe ngirira icyizere ndabikwijeje nitugerayo nditwara neza kandi biri bukunezeza urakoze ndakwizeye pe umbabarire rwose abagore byanyura bise ariko ntabwo ndi bubigenze nawe karimo nzajye we nizeye ko makuta kubwiye byose wa ndamuza yambwiye ngo arashaka ko mubikorera kukabari kanyu mva njyewe ntacyo bigwaye arangije ati tugende tugerane mu rugo zaza niwe uri bubikwibwirire neza nanjye rero kubera ukuntu uzi ko nihuta mu gukorera amafaranga ubwire neza ariko nta kibazo reka tubikareho mu nzu oya ntabyo mu nzu mbabarira ahubwo mumbwire tugihagaza ubu hari abandi bakirangiye kumva komande yabo nabukwimeze yarahagurutse abantu abandi barakenyeye basigaye babisangira mu rugo gusa nyine nari nanze ku sheri ntabwo nari kumubwira gahunda tutari kumwe ura nta bintu njya mpfa kuvuga ngo ndenze amagambo arenze atanu atandatu ntari kumwe na shiti ngomba kubanza nkamenya ngo ese ndi kumwe n'amagambo mvuga akababaza ku bandi bantu nyine ariko ubundi ukuntu ibintu bimeze uyu mudamu wanjye ukuntu ameze cyakora ni n'ubwa mbere nanjye ariko se n'ubundi yava nkunda umudamu nk'uyu ndakubwiye ngo iyo nshiriye inzara akora umunsi mukuru ati dukoze urumva ni ukuvuga ngo noneho najya kwiyogoshesha agakora umunsi mukuru ariko ubwo kwiyogoshesha ni ukuvuga ngo nta mukobwa wo muri salo wankoraho zaza uyu ureba ni ukuvuga ngo abahagaze aho barangiza kunyogosha ahita ababwira ngo mukureho ibyo bitambaro agahita mfata ukuboko tugende mu rugo twagera hano ugasanga ashyuhije utuzi tw'akazu yasi ubundi akajya ku mutwe wanjye akawukora neza akajya agira gutya nanjye nkanyuzamo ngasinzira mbese nkahwekera meze nk'icyana cy'inuma cyitaweho neza ubundi yarangiza
nyuma y'ibyo byose akagura icupa ubwo ngo ni umunsi mukuru wo kwiyogoshesha ubwo ndi kuganisha ku munsi mukuru w'ejo noneho rero sasa iyo twakoze umuganda rusange ngewe nawe umuganda rusange nyine uko atameze ubwarwa nibwo nari kujya mpera mbese nkamanuka no hasi hose ngo Ewana no kuvuga ngo iyo maze kumukorera ubwo busafi bwose hose mbese sha no ni chess nibeshye rero nkarwara ho gato ngakorora wenda nk'iminsi 23 in umunsi wa gatanu no kuvuga ngo mba ngomba kunywa amakesa yo abiri y'iminsi mikuru nyine numva iminsi mikuru biwanje buriya nyine ngewe iyo gutapfa ngono mukuru naha ni nuko nyine ari umugore mbese nyine iranyine ibinda bikwibwirire rero noneho undi munsi mukuru wo uzari gaheza nyine utwikira ibyo byose nyine rero reka nkubwire ukuntu nkomeze ejo shera afite umunsi mukuru aza yuje imyaka 40 kandeke kubivuga nta kibazo nyine ubwo muzayimenya rimwe n'abandi bashyitse nyine icyo nashakaga uriya inkoko 10 n'ibirayi biziherekeza urase wayemera gute gusa nawe ushyiraho imiyaga nk'umuntu wacu se byose ariko udusenda baboye ukora 10 mbese twose nka tubona ku mishito nta kibazo rwose uko mubishaka niko nzabikora uretse wenda gishobora kungora ni transport ariko nayo nta kibazo sibyo Hey, nzabigenza neza uko bikwiye rwose. Eh, kare yo simbika. Eh, vayo kusubira yose. Ngwino, ngwino ngwire ibyo maze kumbwira. Ngwino subira ibyo maze kumbwira. Vayo. Daya gusa. Makuta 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 makuta. Makuta makuta makuta.